Bongeye kubaha ikaze, bakunzi bacu, mwebwe mudukurikirana umunsi ku munsi. Murabona ko twibera ahantu mu karesitora kumwe na cameraman wanjye, tuba tuzererana. Reba, murebe ukuntu aba ameze. Reba ibyo bigashaka man, nimba uri bubimare sinzi. Ah? So bamwita Panta, cameraman kwa ya DJ Panta. Ubwo tuba twagiye mu karesitora, tugiye muri pause, tugiye kubashakira amakuru. Akanyama karangiye. Hano tuba twarishyuye ibyumweru 3 byo kuza tuharira saa sita na nimugoroba breakfast. Naho dufite twicaye ibyumweru 3, kuko dufatira breakfast atandukanye na hano. Tubibutsa ko turi mu karere ka Rubavu, mu mujyi wa Gisenyi. Cameraman we iyo ari ku myaka nawe ajya avuga ibyo ari ukuntu bingana n'ukuntu ngana, habura icyo ngo ukuremwa. Ntabwo njye nta nubwo. Reka. Byarakunaniye. Zazana. Ngenda nditamirira aya byose byararangiye, ariko tuje none nyine tamera nk'aho twe turi mu ikosa, twebwe iyo gahunda twari tuyifite. So rero ntabwo mwese gufata amafunguro. Birya n'ibinyarwanda nk'ibi ngibi. Ibyo ni ibinyarwanda. Babyita uriya amateke, ni ibiryo by'ibinyarwanda, ni byiza cyane. Biba ari byiza cyane, binatera imbaraga. Ushobora kugashyiraho n'agasupu. Ibijumba ngiye byarananiye, ahubwo ngiye nkunda, wabonye ko nyina nashyizeho umwumbati ahubwo nitwe. Umunsi umwe urasore ugiye kuzana kadi tuzagenda na ryari? Urufunguzo ndi kubarebera ibikoresho man, duhita tugenda. Ntereza. Ndaza n'iki n'iki. Zikade na kamera. Kamera ye turayifite hariya, bandi batubiki kandi twatanze. Izo amakuru ibintu byose adushyiraho ikosa akanya ko none baziyaza agasanga turahagera turi hamwe. Nanjye ni uko. Butari inyama ebyiri na butari y'inyama ebyiri. Hari umugabo uhahagaze, ntabwo byari koroha, nari mubeshya. N'ubu nanjye naramubaza uburyo yari ameze gutya. Bamuciye mu buryo. Nari mfite inzara, niyo mpamvu ndi gutamira byinshi. Ngomba guhita njya kubafatira amakuru yo ku mupaka, kamenya ko ku mupaka w'u Rwanda na DRC bawufunguye. Ngiye kujya kubareba nimba ari byo. Cameraman ubona avuze do. Vuga iki se? Aba ari kurisha igihiko. Iki ni igiki? Iki se ese icyawe utubaje ijisho babiri. Icyo ngicyo ntabwo ari cyo dukoresha, nicyo kugira. Sasa tutarasoza tumukire. Aho tutasoza. Mwana kuki mwiza mukarya n'akanyama. Kamera ariko urabona ko nayihindukije. Urabona ntabwo ugaragara neza. Yesu ko nabimenyera none. Nimba bosi nimba yarishyuye hafi ukwezi kose ko kurira hano. Nizo ngo utanaje resitora iba yinjije kuko yo tuba twayishyuye. Harimo umukanakwe. Nshonje ariko ndi kurya neza. Njyewe nuko ndi kurira kuyikoresha ngo tugende tugende. Yego. Halo. Yego. Sawa. None amakuru hari inshuro nyihamagara inshuro nyinshi. Ariko ndazamuka nimugoroba. Ndibuzamuke uyu munsi. Ntacyo nari ndi gufungura ndahita nkuvugisha n'insoza. Ntabwo nari mperutse kurya ngakoze. Njya budo. Umuntu uri kurya ukabona nkaho Cyangwa ugasanga yakuyemo umwenda wo hejuru. Nanjye si kukubeshya ngomba nagakura. Yakuramo. Ubu nta gatuza mfite ari ako gukunda. Umwaka w'inkoko. Nk'uko nawe waburengera. Inuma. Utwirwa kungana n'inuma. Ibiryo mbiriye niruka. Numva nahageze. Inyuma y'izo nkavuga ngo none se. Nza no kuzasohoka muri abantu. Ariko tugiyongoje mu kanya. Nta gahunda yari yari kandi None nagura kidahe. Kurigeza ko ndetse ngaranja amabati. Ijya tujye kureba abaturage bo ku mupaka uko bameze. Nawe uhamagara abe yishyura tugenda. Ntabwo mpamamagara.